Ndi papa Sava. Kiva kuri banki nawe urije nanga sinjya nkundi ibintu bintukaho ego mashaka ibintu biguturukaho nacyo ko ndavana ya mafaranga aho turageza mu rugo tugende tugere mu rugo nta nakantu tufasheho aka ntako nana agececeka ahubwo ntese ndabivuga noneho rambamba oya ntago nakubamba rwose ndavuga nta mafaranga turayabikuje mafaranga turayabikuje yego dufite icyo turi buyamaze tutugiye ko n'undi ntawe kiri buke noneho ntarese aya mafaranga 1000 turengereho tuba duti na security 1000 muri security nta nubwo havamo nakantu reka niba dushakugira tugende kwa papa Safa abandi noneho neretswe ndabana yewe neretswe ahubwo se hano hano kuzinduka bituma yezaho yego umva numva umutima wawe uterereye mu wanjye uravuze tense aya mafaranga harya ubu nitwanyuka kwa pasava tuka reba uko tubigenda tukayahesha umugisha oya da oya n'ubundi gahunda irakomeza ariko zavanamo ikintu cyo gukomeza rero nakuma wari ukuntera ubwoba wari kuzi uko hari igihe untera ubwoba n'ijambo nari mfite nkagira se nkibikora ariko abona naho mbugutere ntabwo utera se ubwenge bwo mu ishuri bukagenda si ubu ntabwo bazi ko icyo kwimisha niko sha eh karame wari wanyumvishe uko sha yanjye niba bigoye ntese ajye kubatambaje ahubwo se babwiwe n'icyo ikora icyo ngicyo arakubaza abuze ko mitsi iba yanditseho pe numva ngo kugira ngo uzabone iyi yanditseho ntabwo biba byoroshye numva ngo nizo ziryoha da kare yamaze nge tubashyiriza iki mu fanta orange konje orange orange zari zabuze ariko izindi zo zirimo nta kibazo citro ariko ibaye ikonje byaba ari byiza ubwo mwareba mubuze orange mwanzana ya citro nta kibazo uzi ko ariko guhera nimugoroba cyagihe turi mu rugo cyagiye mu masaha ine z'ijoro uruzi ko inzoga nari nazivuyeho urumva ntari natinze ubundi ubona ndakwiye kuzigabanya reka ntabwo uri mu gihe cyo kunywa inzoga ndetse ko nyine haje na gahunda yatumweresi ariko jya umenya ko uri n'umunyeshuri ntabwo ari ikintu ugomba gushyira imbere rwose ndimba tunkweresiyo rwose tugomba kuyubahiriza ariko ibikwiye erega buriya nubwo nyine ni nziza nyine umubiri nawe uba ukeneye ako karukoro ariko reka nze gufashe nta kibazo reka nze gufashe nizo nshingano zanjye mwese bose hano nibwo agenze gute amasage se yihorere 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 ariko ukeneye n'akamasaje yihorere yihorere ukeneye n'akamasaje yihorere sam ayise yareke fungura imashini ubuntu bwagenze neza ubuntu bwagenze neza namwe mwabonye icyashara hanyuma izi genda ubuzibitse nijya kugenda ubyibuke genda ubuzibitse hanyuma naho ubundi marigari ntabwo twari kubikora kuriya ngo tugende gutyo igitekerezo wagize umeze neza ariko oya nta kibazo ushaka kandi ntabwo kakwicara oya Okay. Iyo mitobe nayo
wibuke ko ibirimo isukari nyinshi. Harimo isukari. Ndabizi. Ubwo ndareba igikwiriye. Hanyuma rero ku byo twavugaga buriya ibyo byose ku mafaranga azasaguka. Wavuze ko ushaka nta no kumbwira uti ijute mugabo mwiza. Ijute. Ese buriya umushinga se w'ingurube wawukomeje cyangwa se tuza umwe wanjye w'ihene niwo uzakora. Noneho sinzi wowe urabizi ariko kuki tutayaduhuriza ku kintu kimwe urahitamo ingurube urumva ngahitamo ihene buriya biterwa n'iki kuki tudahuriza ku kintu kimwe. None se wenda abantu babiri iyo babana ntabwo ari ngombwa ko ibintu byose babibona kimwe. Ushobora kubura aho ngaho nanditse gatandatu wowe ukabona ko ari icyenda jya nkabona ko ari gatandatu. Icyangombwa ni uko nyine baba babiganiriyeho bakareba icyabateza imbere. Ariko ibyo ikibazo rero ngo tuzareba hagati y'ihene cyangwa ingurube nyine turebe. Reka twa kubitindaho gusa buriya ingurube nizo zunguka cyane kurusha ihene kuko iyo niyo kigiye kubwagura kibwagura byinshi. Naho ihene ni babiri ikoze ishyano ikabyara benshi ni batatu nabwo usanga ari dutoya. Ubwo nyine twakomeza aho ngaho ingurube nabyo nta kibazo icyangombwa se ko ari uko tuzatera imbere nyine abana bakabona icyo barya natwe tukabona uko twikenura nta kibazo. Hari ikintu washinja imana muri iyi minsi? Oya ntiyakira icyubahiro pe. Hari ikintu washinja imana? Reba noneho reba n'ubwenge nagize noneho bwo kujya mu ishuri kubera cya kibazo cy'abantu b'iwanyu ukuntu cyagiye. Ariko barasorereza yuwi. Ariko ntabwo babarenganya pe urumva nanjye nyine aho se babonaga nasa n'abakozi koko nyine kubera ukuntu nari naragukunze igihe nararebye ndavuga nti rero urabona barumuna banjye bose babana n'abagabo bize bagize gute nanjye rero iwacu wajyaga bavuga ati rwose nawe uzaduhesha ishema ushaka umugabo wiza ariko nyine kwakunda urukundo nyine ari impumyi nyine numva naragukunze kandi mbona nta kuntu nzababwira gushatse kuba ku rukundo wankunze ari impumyi koko nyine waje ururandase. Oya ni ibivugwa nyine none se umugani n'igihe wawuzanye waje ururandase ntabwo waruzanye ukarumereza n'ibiganza byombi. Naruzanye nyine nanjye nakunambyeho urumva naragenda avuga nti umugabo ngiye gushaka nyine na agoronome. Narebye ndavuga nti byonyine kubuza moto wenda bazabona uri kuri moto bahite babyemeza ndavuga nti na agoronome ntabwo nari kuvuga wenda ibindi nashatse bijyanye na moto. Ubwo rero munamba ariko nanjye naragukunze ariko bari barabyemeye bari barabyemeye nyine se ni kari akantu kajemo ko kujya ku ishuri umva nyine byo kujya kwiga ariko nabyo si bibi. Ariko nyine umukecuru nawe byaramubabaje yavuze ati iyo utubwize ukuri ko n'ubundi wari wamukunze twari kukugira gute ndavuga nti rero narebaga barumuna banjye nkabona bose bashatse abantu bize harya wa murumuna wawe wandi ufite akana we amakuru umugabo aracyaba harya ni mu bihugu by'i Burayi aracyahari bameze neza erega buriya ari se twaramureraga ntabwo tuvukana gutya ariko nyine ntabwo twabivuga kuko urumva mama we yaramubyaye ahita apfa akimubyara noneho arerwa na mama akura yisanga nyine iwacu tukamwita murumuna wacu nyine nawe abifata gutyo mama niwe mama ibiki byose nuko nyine bamutware waza kugira amahirwe bamaze kubana abona uburyo ajya hanze nawe arashaka kuzamujyana vuba ahangaha uzi ko ako kantu kavuze kakampa ubundi bwenge ubona ko ari se ku mugani imico yanyu mwebe muri abantu nyine basabana ubona birekura naho we
kubera ko kabazo kamwe ukunda kubona cecetse nago kabura erega buranye no kubona cecetse ndimbanye naho umuntu no vuga ugira gutya ukambwira burangiye nibuka kera ikintu wajya wambwira ngo ndashaje ngo nta kintu maze nareba bari abana twabyaranye bura nibo bumva agaciro kanje nyina w'umuntu ni nyina w'umuntu umukuru wa yaravuze ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu bura rero ari se nawe nubwo mama ari mama ariko nyina w'umuntu ni nyina w'umuntu rwose ne mama nyamvuga nti jyu mpa gaciro we kunsuzuguretse kugenda ubishira no kujya mu ishuri ni byiza ako ndimba nawe ari waranteshije rega najya wihangana ako kujya ku bintu wagiye nkora ndimba nyine ntago mashaka kubigarura ariko tuba tugomba gusura amateka yahise nyine ntidutindeyo ntidutindeyo ariko tukanyarukira tukareba ibyahise ako ndimba uri bukumbeshya ngo waraye ngo mugasare nda kandi waraye haruguru kwa wa mugore nyine ntago nshatse kubyibutsa reka biteca n'umushinga wacu buriya nari ukwihangana nyine icyo nyihangana ah subwo reka nkubwire icyo nyihanganira nese ni wankunze nunkunda ndarubwo nkwanga ngibona nkwanga nyine ikibazo nuko bibagirwa ibyo bintu byose nagiye ngukorera ukarenzaho ngo ndashaje ngo nta mabuno mfite amabuno yabakiriho gute nuko ndicara gusengera nibura ngo ugaruka mama gusaza buriye ntago njya mbitekereza ubitekereza nabo bushize amafaranga ntabwo ukwanga ntabwo ari ukwanga sinzi ukuntu bize ntabwo ari ukwanga sinzi ukuntu bize nta kibazo nyine igihe kizagenda kitubwiza ukuri nawe ugenda ubona agaciro kanjye byumbabarira byumbabarira buri n'Imana ikubabarire aha mugani ntawamenya ibintu byose ni isomo no gusenga ibintu byose ni isomo ngaho curura bakongere nakandi no gusenga buriya bitaba rimwe rikagutsinda hepfo hangaha ni ingeso mbi ni ingeso baranze ibintu ntago byari ngombwa ko tubivuga ariko ntacyo nuko shaka gusa ntibyoherwe kamushyira agaseriviyete utaza kwiyanduza okay Bon appétit. Merci. Hari imibiri, hari zingaro, hari mwijima, hari mpyiko. Dufite inkoko ikidari, dufite n'ifi. Murafata iki? Ndimba baduha iki? Badushyiraho ifi cyangwa bashyiraho icyo ushaka njye nta kibazo. Ari nta kibazo. Ari nta kibazo. Nairya nta kibazo. Reka. Bishyireho byombi sha. Bashyireho ifi ize mbere. Urumva? Ize mbere. Yego. Hanyuma inkoko ize hashize nk'iminota nka 20. Ifi irarishwe inkoko kuko ndimba. Ubwo icyo gifu wagikura hehe? Ujya warumbwiye ngo nishyireho komande hari igihe wowe ifi utari kuyikunda. Nibashyireho ifi gusa. None se kari kose izane ni iki amafiriti ibirayi bitoki njyewe amafiriti ifiriti ntago se njyewe ntubizi ndabizi ntago bigoye bashyiriho urusenda watsanye nta kibazo ariko ubundi garuka hano mbanze nkubaze mu konkagararaho ngaho ubundi ko numva winyuza hirya winyuza hino ubaza komande ngo turarye iki turanywe iki biragenda bite aba mbona hari izuzana izingizo uri kuzibwirwa nande ko nduzitwe giye utari kumbaza kuri serivisi duha abakiriya abakiriya se giye ndi iki hano ubunakomeje kureba ibintu urimo serivisi muha abakiriya wari uzi ko ngo hari umugabo wanjye urabizi neza uzi imyaka tumaranye wowe uzi abana dufitanye wowe ni gute umugabo wanjye ashobora gukandagira ahangaha giye tuje tuzanye nta telefone yafashe ngo mwavuganye ntiyigeza guhama ntiyaranazi ko tuzana none wicara ubizi buretse utandenze akanwa singana nawe genda kukubaza unsubize kandi uburenganzira bwanjye ku mugabo wanjye ni gute umugabo wanjye yakwinjira ahangaha ugahita uzana mitsingi ntawe yagutumye uri kumva warangiza ukagenda ukamuzanira inkweto ukanamukuramo inkweto imbere y'umugore we warangiza ngo ni serivisi izo serivisi se barakubwira ngo ujye uziha abagabo ntukaziha abagore ngiye kutankuyemo inkweto kutanze ariyo fata mu intereka imbere ndimba ndakubwira ngo nta jambo nkwatse rumva ndimba ati warangiza ngo komande komande iyi ngiyi izanywe nande iyatanzwe nande buretse iyatanzwe nande ntabwo wizanye ukayitereka aha ngaha ese ikibazo ni iki ngo ikibazo ni ikihe ndimba uyu ni umugore wawe cyangwa ni umukozi wo muri aka kabari
yabikoze umuntu abwirwa niki kugera hanga bakagukuramo inkweto bakakwambika bakakwambika izindi none se ubu urumva atunye ariko waje ukanama subiza agutabara ndagukubise mwezi kurukumba zibazo byinshi kandi ari umukira nake ugatinya ukaza eregura tereke bivuze ngo uyu mugabo murasanganywa hangase cyo bifuze atunye ariko urasanganywe se turasa ntago ndo umukira hano se urumukira hano ni gute wabura umukira hanga udasaba n'ukubishira nihishirike urumva reka nkubwire wishira igisebe kikaba umuvogo ni gute yamenya kunywa mitsingi ni gute yamenya Nasa no bwambere nkwere. Hano nyine ntago ndeba se. Naka yeza kuzwe. Yeza kuzwe. Ndimba. Ni wese umukuzo. Ntibikikumamagara. Ndiye baranuka ngo ndikwashyira umukiriya neza. Ntago ndi kugutuka ndakubaza ngo umugabo wanje mubana mute. Ariko nubwambere nkwere ya. None se ibyo mfata hano barabiye. Abwa niki kutahinduye? Nubwo nokuvuga ngo kuburyo bakuzana n'inkweto ndimba bakakwambura inkweto bakakwambika izindi mukanye baranakuryamisha n'ubwo niba ari service baba service nyine nge niba nange ndumukira iki brochette se yagize ikibazo bimeze niba nange ndumukira kuki batankuye inkweto ngo banzane izindi bazivanemo se zaba zifunguye eh bavana bizifunguye ko zifunguye ko nange zanga ko Tanzania ifanta ko zanye iyi brochette akazana ari gari inkweto umukira azizanira none se kiretse umukira muri shamba bivuze ngo izinge zine za ndimba tezi bahano oya twe nawe umukira kwizanira inkweto by'inkweto kandi bije bitanga ngo numukira ngo muri shamba ngo nezo mashamba Chambre to dufite kambambiri zawe. Eh, bivuze ngo ndimba tafite chambre ahagarara na bamwe ngo kuburya menya chambre. Nisi bwo ngo bari gutsimwe tundimba. Umusa bimeze ibi bintu birimo kuvuga nta hantu bihuriye. Ndimba ntaho bihure bihuze nyine. Bihuze byumve. Ni service nkuko nundi. Erega yo service ndayumva. Undi wese ninde. Hano bakurikiza igitsina. Nso wagira ngo bagukorere iki? Bankorere iki? Ko wageze ahangaha. Nta kintu kimwe barakubaza. Bagata baguterekka mitsingi. Nse ni bakubajije. Nuko batanzwe bazi ko ari yungu. Eh, binyiru usanzwa. Hanyuma bakwa. None se nubwa mbere mwerekwa ahano kwa papa safa. Njye nubwa mbere mpashe. Njye nubwa mbere mpashe. Nubwa mbere mu mbonye muri aka kabari ka papa safa. Ndumva urubanza rwawe na. Urubanza rwanjye ari kuki? Kuki mutinyu kuri? Kuki mutinyu kuri? Ya, nda. Ku buryo umugabo w'umugore amanika akagura hanga bakamwambura inkweto bakamusana n'izindi. None ngo murangije muri. Uyu mukobwa se wambitse ndibatiza inkweto ngo reza mu mashambure bivuze ngo mubana muri shambure uyu mukobwa azi inkweto wambara azi ibyurya azi nibyumva na ibi bintu nabo nshaka giye kubyemera wambaye inkweto ndimba wazimukuye mu bintu bimeze bite uvanyemo inkweto za ndimba ati usuzugura ku mugabo wanje ajyana nashatse none se simba ndimba yambaye wawuze imihanda nagendanye mu nawo yambaye inkweto ze se sindiba yambaye ntago ushobora kwihishira ngo ariko ndihishi kuki mpara nihishira kuki buri gihe ntoza kwihishira ngiye kubyo nzagendana igikomere ngo bikomere ariko marigari papa sava mwiriwe boss ngize amahirwe uraje ibiri hano nje byanyu baduhaye service gutese urumva se marigari dore aba bakobwa bawe ubushize ntiwabonye ibyo wundi wibiguru niba kina haba yakoze ntiwabibonye uyu se uyu nguyu urumva uzikuye umukobwa wawe abana n'umugabo wanje mu cyumba cyahano papa safari mana mbeshi byo navuza rambeshi mu cyumba kuri kwimana buretse jya mvuga izi ngo yatanu ntumbwe ko ari somo bashaka babiri se nge nago mbara reka ubwire ukuntu ari ubu babiri gereka noneho ntange gyewe ibimenyetso byanjye papa safa kuri umuntu mukuru umuntu yabatana nundi akamenya ko yageze ahantu ngo yambure inkweto bakamwambika ndimba ati yajamba inkweto zifunze uyu mukobwa arabanza aragenda muzanira mitsingi ntiyamubashije cyane arongera aragenda araza mukura mu inkweto yari yambaye do amwambikize hatunya mbwije ukora avuga ati inkweto ziba ziri mu mashambu bivuze ngo babana muri shambure urumva bivuze ngo babana muri shambure abazi cyanywa abazi cyarya urumva nange ngo naje gusengerera umugabo kumbi aje kureba iki ihabara rye hano njye ibi bintu urabona nzabyihangana mu kabari kawe mucuruzi cyo kuba cyamucuruza baramucyokeza mu mashambure ntago nacyo kuri inkweto niza hano papa safa njye simba ko apiga ndetse mu cy'ibyuma bisya waretse kumbeshyera ngo mbara n'umugabo wawe urumva yaje bahita bamuhamitsinga aki umva akica yicaranye nayo arangije bahita bazana na serviette njye nta kintu warambaza ahita ambaza ngo ese turaguha iki iyi fanta yazananye inkweto zaje mbere ziherekejwe na fanta urumva uyu nguyu yarangiza akambeshya ngo ni serivisi mutanga mbese iyo serivisi kuki iri kuri wowe wenyine njye ntimbeho ngo wambaye inkweto zifunguye aha ni none se kuki batari kumusobanuriye
kundi basi kuki utabimo abisobanurira abisobanurira papa Sava wagira ngo yemeye ko musobanurira ko nari nangiye kumubwira serivise mutanga urumva serivise batanga nyene rindira ngiye ngusobanurire sobanurira mu mugabo yaje ahangara avuga ati ngiye ndumukiriya wimena wakabari ko kwa papa Sava uzajya yumvijwe ryanje niyo naba nihitiraka ngiye mpita mpura na mitsingi iterekwa ku meza ati kindi ngira ibirenge bibyimba arabiye mpita mbona inkweto zifunga urabiye bewe koko namba inkweto zifunza umwanya none akagira kandi kantu sinzi no mu rugo niba ariko mu bigenza niba ariko bihaha ariko ntago mbizi pe ariko ako kantara akagira ngo sitataye kubyo kurya niyo zingaro nta kindi uramubaza nyine natwe twari uyo wekonze kunda zinga iwanyu mu rugo buriya wenda nk'iyo mwatetse akabenzi mubazaho zingaro iyo mwatetse ipfi mukabanzaho zingaro ariko urumva twebwe nta mafaranga dukorera keretse wenda niba hari ibindi uwo mukobwa yakoze nko guhuza nyine ibyo byumba nyine bimira umuntu agahuza icyumba kimira n'icyundi ekira gitamira ariko niba ari ibyo haje mitsingi hakaza zingaro hakaza n'inkweto impamo ya mungu numukiriya w'imena wabisabye ni umukiriya w'imena wabisabye windenganyiriza abakozi ahubwo ngiye ndibaza niko ndimba ko mwamufashe gahunda muje hano uzi uko ibyo bintu byabamo ibibazo ari akantu nyine itunu twita ngo kritiko akantu kari kritiko kuki muri iyo nzira yose mwamunyuze ubutamubwiye uti utuntu uri bubone tudasanzwe ninjye wadusabye nta kiduherekeje ugatuma umugore avuga nabi kandi mwaje kwiyakira aho nakaba kanyuzemo hanyuma nawe mubaze marigare umugore nyine mutima w'urugo kuki nibura utarindira ngo mwiyakire ako kantu wabonye k'inenge hagati y'umubano wanyu mwembi uze kumusobanuza mwiherereye ugashaka ngo byose muhite muba babiri hanze ubu hatungi wo mucyokeza amenye yuko mupfuye inkweto hanyuma nanjye mbimenye fofa bimenye uri guhita inyuma hariya bimenye ko uri gutera induru abari muri sare ruguriri aba bimenye wowe ntago warenzaho mwagera mu rugute mutware mwiza hari ibintu nkeneye yuko musobanurira urumva ntacyo byakumarira